Yesu ashimwe ndizera ko mufite amasengesho meza ndizera ko munejejwe no kuba mu bwiza bw'Imana ndizera ko munejejwe no kuba mubasha gufata ibi bihe mugasenga mugasengera abanyu ndabyizera ijambo ry'Ejuru ryaratubwira ngo Ezira ayoboye abantu yarababwiye ngo nimureke duhagarare dusenge tuyoboze Imana inzira kugira ngo tuzagere amahoro twebwe n'abana bacu n'ibintu byacu Imana ishimwe ndizera ko ejo wasengeye ibintu byawe ibyo ukora abantu bawe abana bawe ndizera ko ubwo bwato we winjiyemo wibutse kubisengera isengesho rigira imbaraga uyu munsi rero turakomeje dukomeje mu masengesho yacu iyo mbari iminsi ku cyumweru dutangira ngo baranka umunsi wa mbere ariko kwiriza ubusa byatangiye ejo kuwa mbere ubu ni kuwa kabiri n'umunsi wa kabiri wo kwiriza ubusa mu masengesho twicisha bugufi ngo dushake Imana tugiye gusoma uyu munsi turasoma mu kuva 33:12-17 kuva 33:12-17 tusome Mose yinginga Uwiteka kujyana n'Abisirayeli yerekwa ubwiza bw'Uwiteka Mose abwira Uwiteka ati dore uyu ntegeka uti jyana ubu bwoko kandi ntumenyeshe uwo tuzajyana cyangwa udutumanye ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha nuko niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe aramusubiza ati Mose ubwanjye nzajyana nawe kandi nzakuruhura Mose aramubwira ati ubwawe nutajyana natwe ntiwirirwe udukura hano kandi ikizamenyekanya yuko jye n'ubwoko bwawe twakugireho umugisha n'iki si ukujyana natwe bigatuma jye n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi Uwiteka abwira Mose ati nicyo uvuze icyo ndagikora kuko wangireho umugisha nkakumenya izina ryawe Imana yacu ishimwe cyane Mose ariho arabwira Uwiteka ati tujyane mwene data umukozi w'Imana ariho arabwira Uwiteka umukozi w'Imana ni wowe ngo tujyane niba mwibuka buriya Mose biriya bintu arabivuga harabanje kubaho akantu k'akayaga kubera ko Abisirayeli bakoze ibitanejeje Uwiteka abwira Mose ngo Mose ngendanye n'aba bantu nabamara in fact niho bituruka ngumanye nabo nkaguma muri bo nubwo ko bitagonda ijosi nabamara hano rero Mose arasa n'ugarura umutima w'Imana arasa n'uyibwira ati ntukavuge utyo ntukavuge ko presence yawe wayitwaka ntukabikore nawe rero byari bimukuye umutima abwira Uwiteka ati ngiye kukubwira nutaza ngo tugendane urabizi ko kubaho kwawe mukuri nicyo tubereyeho icyo ni kimwe kubaho kwawe muri twe nibyo bituma twitwa izina ridasanzwe kubaho kwawe muri twe nibyo bikora difference hagati y'amahanga yandi natwe Mose yarazi neza kubaho kw'Imana mu rugendo vuga uti kubaho kw'Imana mu rugendo mwene data basogokuru bariya babanje ejo twabonye zira uyu munsi tubonye Mose bari bazi icyo bivuga kugendana n'Imana bari bazi presence y'Imana ikivuga bari bazi kuba Imana ihari icyo bivuga no kuba idahari icyampa ngo bisobanukirwe tukiraho reka mbabwire bakristu bene data hari igihe nanjye mbabara wenda namwe mujya mubimfashamo mukababara iyo ureba ukuntu abakristo ku isi hose bamenyereye Imana Imana twarayimenyereye turayivuga
tugaterana tukaramya tugahimbaza tugasoma ijambo ry'Imana ariko gutinya Imana ntako twarayimenyereye tubasha kwibera uko dushaka kandi tukumva ngo yizahaguma ariko bene data sinzi uko nabivuga ariko siko bimeze ntabwo Imana ari uko imeze nicyo Mose ariho atubwira Mose yarazi neza ngo ubwo yarakaye nanjye ndicecekera none se nibirakaye ikaba idashaka kugendana n'aba bantu yampaye irabona njyewe ndi buhaguruke gute murumva ukuntu yarayizi yarazi kubaho kw'Imana icyo kuvuga mwene data uyu munsi kurura kubaho kw'Imana ntukishimire kubaho ejo twarabivuze kuba mu bintu Imana itagushyigikiye ubwo se uyitaye none se umugisha wawukuraye None se wagira ngo wabaho uko ushaka ukavuga uti ntacyo bitwayo ariko ubundi urabona ndacyatanga icya cumi n'amaturo ndacyasenga ndacyaririmba nta kintu bibwiye Imana Imana icyo ishaka mbere y'ibyo utanga n'umutima wawe n'umutima uyishaka aba bantu rero bagiraga aho bakayimenyera ikarakara Mose arayinginga ndagira ngo winginga Imana uyibwira uti Imana utari kumwe nanjye najyashye utari kumwe nanjye wikawushije najyahe icyampa ngo ubimenye bitari bimvuga bitari byo dusoma bitari bya Mose wumva wishingikiriza iki iyo utari kumwe n'Imana wishingikiriza iki iyo wumva wababaje mwuka wera ni we burya tugendana natwe buri munsi wishingikiriza jya ugira ko bakeza uyigarure uyisaba imbabazi uyibwira uti nacumuye ariko ngwino ako ntukayimenyere ntukayimenyere inshuti uyu munsi usenga uvuga uti Imana uzandinda uyu mwaka kukumenyera kumva ko nshobora kukubabaza ariko nkumva ngo uzagumana nanjye nkagutukisha mu mwifato wanjye nkumva ngo ntacyo uzagumana nanjye nkakugayisha ngo ntacyo uzagumana nanjye ntabwo ariko bimeze uvuye muri Genesis ukazageza muri Apocalypse Imana irera Imana irera Pawulo yabwiye Abatesalonike ngo irera umwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo irera ngo niyo mpamvu natwe dukwiye kuba bera kwera twera ku bwa Yesu none katubonera muri ubu ikatugirira imbabazi ariko nyine ubuntu bw'Imana ntitubuhabwe gupfa ubusa Mose rero yatinye ukuntu ashobora kuyimenyera aravuga ati no urarakaye urababaye turakubabaje none ngo ntacyo ngo niduhaguruke tugende kandi ubwo yari yavuze ngo marayika wanjye azagendana namwe kandi ubundi akongera akavuga ati ariko muzitonde nimukora ibibi ntazabyihanganira Mose yarazi Imana niyo mpamvu Mose yasenze gutya nawe ugiye gusenga ngo reka nkubwire ujye uvuga ngo urantumye ujye uvuga ngo waramenye nandetse ujye umbwire ko wampaye umugisha ariko ibyo umugisha nzi bikomeye si ibyo wampa si ibyo umbwira mana umugisha mukuru no kugumana nanjye haleluya mbega ijambo mbega Mose ngo ranyigisha mbega Mose ngo rakwigisha umugisha ukomeye si ibyo umpa si Isirayeli yose wampaye si uko amahanga agenda duhindira umushyitsi imbere umugisha ukomeye no kukugira mwene data urabizi ibyo umugisha ukomeye ni ukugumana n'Imana ni uguhorana na mwuka wera ni ukumva isura ko mwuka wera muriho mwumvikana umutuma mu ijuru akagenda akabikuvugira bagatuma ubutumwa nawe ugatega amatwi ukabwakira haleluya Yesu ashimwe ikintu gikomeye ntabwo ari waramenye izina ryanjye umugisha warawumaye none uravuze ngo nimpaguruke nyine ntahonjya ngwino tugende ikindi ibintu byo kumpa umugisha sawa ndabyemeye ariko ugiye nyereka imigambi yawe mbwira uri we mbwira uko ukora mbwira ibyo ukunda mbwira ibyo wanga kugira ngo ndusheho kukugiraho umugisha mwene data muri uyu mwaka elders council mwese ba Omega Church abadikonzi mwese bayobozi ba department mwese bakristo bene data abadukunda bakure n'abahafi ndabasabira uyu mwaka nimushake imigambi y'Imana
tuve mu bintu dushake imigambi y'Imana. Mose yaravuze ati umugisha ndawufite gira nkunda bari abayisraeli nibo baguhemukiye waramenye ariko ibyo ntibimpagije ntabwo nikunda gurutyo mishurira imigambi yawe kuko ndareba ngasanga mu migambi yawe niho abantu banyerera mu kutamenya uri we niho abantu batsindirwa mishurira ibyawe mwene data dusenge usaba uti mishurira imigambi yawe kuri jye ubuzima bwanjye mbwira imirimo myiza wandemeye mbwira icyo ushaka mishurira imigambi yawe nyemenye kurushaho hishura imigambi yawe ku muryango wanjye oh yes hishura imigambi yawe ku itorero hishura imigambi yawe ku gihugu cyacu hishura kugira ngo turusheho kumenya ibyo ushaka tubigenderemo kandi turusheho kugira umugisha kuko umugisha tuwubuzwa nuko tutazi iby'Imana ishima umugisha bakundwa tuwubuzwa nuko dushaka ibyacu amasengesho yacu abisensere s'ubucuruzi ukora nibwo Imana ishaka ibyo udandaza n'iby'Imana ishaka ntabyahuhurirayo nabyo ushobora kuba ari ibyo wahamagariwe ariko ibyahuhurirayo nayo nawe ubifungura umuryango guma muri ubwo bucuruzi ariko ufunga umuryango w'ibyaha ariko birashoboka ko hategerwa kuko n'ubundi utahoherejwe Mose ibyo byose yaravuga ati fine ndabizi urankunda uzi izina ryanjye ujye umbwira ngo warantumye yes ndabizi ariko ntibimpagije mbwira imigambi yawe ndushe kukugiraho umugisha uyu munsi dusenge ngo hishure ibyo ushaka muri urugendo twe kukubwira gusa ngo ngwino yahishura mpishurira mwami ibyo ushaka muri 2022 mpishurira ibintu wifuza kuri Omega uyu mwaka ndahari ndabishaka mpishurira ubushake bwawe mpishurira uko umurimo uza gukorwa mpishurira uko tubigenza mpishurira uko twubaka mpishurira ijambo ry'Imana rirambwira ngo Daniyeli umugabo ukundwa ngo kuva umunsi watangiye gushaka gushishikarira kumenya muzi ko impamvu Imana itatubwira uko tuba tutabajije twiruka twubaka tutigeze tuyibaza ngo ubundi urabishaka uti ariko ngo umunsi Daniyeli yabishatse agashishikara kumenya ubushake bw'Imana Imana yaravuze ngo ndaje mbikubwire ijambo ry'Imana ryaravuze muri Yeremiya ngo muzanshaka mu mbone ariko nimunshakana umutima wanyu wose muzambona pe ikibazo ese turayishaka cyangwa dushaka akaboko kayo dushaka ibyikora dushaka imigisha yayo ariko imigambi ntituyishaka uyu munsi uhindura uvuga uti muri 2022 muri 2022 ndashaka imigambi yawe Mana nibwo nzakugiraho umugisha Uwiteka yaramubwiye ati Mose uziko nicyo nkiguhaye wangiriyeho umugisha narakumenye nibyo uvuze ndabiguha nibyo ushaka bikubwire mwene data ngo kireke icyo tudashaka nibyo uvuze Mose ndabiguha nibyo uvuze ndabiguha icyakurikiye n'iki rero nuko Mose koko yagendanye n'Imana ariko dore ijambo tujye gusengera murindi nutajyana natwe ntiwiriruguza kuko kuburi hagati muri twe kugumana natwe muri Omega Church kugumana natwe mu buyobozi kugumana natwe mu miryango nicyo kintu kimwe kizakora difference n'andi mahanga reka nkubwire mwene data ntabwo abize ni benshi abafite amafaranga ni benshi abafite ibyo ufite n'abandi barahari batanavuga n'Imana amatorero ni menshi ariko itorero rizakora difference nirikora iby'Imana ishaka nirigenda mu gihe cy'Imana iby'Imana ivuga muri 22 iryo torero rikaba ari byo rikora iby'Imana itegura muri 23 iryo torero rikaba ryabimenyera ibirimo vuga no ku muryango vuga no kuri wowe ngo nicyo kizakora difference kugendana natwe abantu bakabona nta hari ibintu bitavuga ikivuga ni Imana ikivuga ni presence y'Imana ikivuga ni presence y'Imana murabizi twebwe abana babana ibikayangana byose turavuga ngo Imana ngo yoyo dora b'Imana yahaye umugisha no way ibigaragara si byo bivuga umugisha ibyo ntunze bigaragara ibyo utunze bigaragara ibifa no igikora difference no kuba Imana iri muri wowe kandi uyubaha ari intwari mugendana igutegeka ikakubwira ukemera ikakubwira ngo shyira ibi ku ruhande ukabishyira ku ruhande ikakubwira ngo ubaka guri cyo kubaka guri ikakubwira ngo yasi ibyo nagutumye mukabyumva usenge gutyo usengera abawe usengera ibyawe
Mose yahishuriwe ikizatuma Isiraheli itandukana n'andi mahanga n'Uwiteka Imana nyiringabo iguma muri bo ku manywa na nijoro ikabayobora nabo bakayoboka. Mana Data, mu izina rya Yesu ngushimiye ko Mose yatubereye urugero ahe hararangiye urugero rwiza rwo kubona ukuntu wababaye wababajwe n'abantu bakuvuga ariko batagushaka wababajwe n'abantu batumva amategeko yawe. Mose arasenga ati ngwino ujyane natwe nibuze kutari buze ntaho tujya mwami turasenga ngwino ujyane natwe muri uyu mwaka ngwino ujyane n'umutima wanjye gendana n'umutima w'abayobozi ba Omega Church Omega zose mwami Yesu Kristo ba muri twe rinda vision ya Omega rindi yerekwa rya Omega twubake nkuko wavuze tudahari dukora ibintu nkuko bishaka mwami nibutaje se twajya hi rindi yerekwa ryawe rindi ibyo wavuze rindi imyubakire yawe ugumane natwe mwami ndasengera umuntu wese uri muri aya masengesho rindi ijambo ryawe rindi icyo wamubwiye rindi ibyo wamubwiye kora difference umukozi umumama umupapa umwana umunyeshuri umucuruzi mwami rinda ubuhamya bwawe muri uwo muntu aho abarirwa kuko kizadutandukanya n'abandi ni wowe sibyo twirunzeho sibyo dutunze kizadutandukanya n'abandi nuko barunguruka bakavuga batari ko bari abantu bafite imana Uwiteka ari kumwe kuzarangire tugufite hari uhindukira akavuga ngo muri Omega Church bagendanye n'Imana bumviye Imana bateze amatwi Imana bakoze iby'Imana ishaka bagumye hamwe bakora iby'Imana iri bivuga mwami uko niko Mose wamugenjereje waramubwiye ngo nibyo ndabiguhaye ngo nibyo nabyo nzabikora nzakora itandukaniro ubibone kora itandukaniro mu miryango yacu kora itandukaniro mu bana bacu kora itandukaniro mu byo dukora n'amaboko yacu humugisha amaboko yacu reka twumve ubuhamya bw'abakozi beza hirya no hino bakora reka twumve ubuhamya bw'abantu baguhagarariye hirya no hino kuko presence yawe yagumanye nawe icyubahiro n'ikuzo ndabigushubije mu izina rya Yesu amen. Amasengesho meza ejo tuzahurira hano ku rusengero twese abo tutari kumwe muzakurikira n'ubundi online hanyuma dusengane dukomeze kuba mu bihe byiza by'amasengesho Uwiteka Imana abahire muri byose amen.